Nitwa Ingabire Delphine ndi umunyarwandakazi utuye mu Buholandi nkaba ndi hano natumiwe n'akarere ka Gisagara aho mvuka nkaba naje ariko mpagarariye n'umuryango witwa Igire Foundation akaba ari jyewe na ushinze kugira ngo mfashe umugore wo mu cyaro kwiteza imbere mu bijyanye n'ubuhinzi nkaba ndi hano nishimiye kuba ndi hano kugira ngo menyane n'abandi bafite imiryango ishaka guteza imbere muri mu karere kacu ka Gisagara nkaba nishimye rero kuba ndi hano kumenyana n'abandi kubera yuko abantu bamenyanye mwigana ibyo mukora hanyuma na nyuma y'ahangaha ndajya gusura abadamu bo ku Gisagara nyine twifuza kuzafasha nakoze tabiriri muri kabikorwa ryacu nkuko twababwiye ni ihuriro ry'abafatanye ikorwa mu iterambere ry'akarere JAF mu magambo y'icyongereza bivuze Joint Action Development Forum rikaba riri barihumbiyemo ama ONG atandukanye ama ONG mpuzamahanga za foundation imiryango nyarwanda amadini n'amatorero cyangwa se n'indi miryango ishingiye ku myemerere turabishimiye rero nka Igire Foundation urukundo mufite ariko gukunda abaturage bo mu Rwanda burya ni byiza ko umuntu akunda cyane ahavuka n'abahatuye mu gufasha abakene mu gufasha abandi bagore bose bafite intege nke mu iterambere kugira ngo mugere aho mubageze turabashimiye rero cyane rwose kandi turabizeza ubufatanye tuzakomeza dufatanye nk'abafatanye ko rw'akarere ka Gisagara rwose mu gushyira imbaraga mu gufasha abagore nabo kugira ngo bazamuke nabonye ibikorwa byinshi abagore barimo bagenda bazamuka bafite ibikapu byiza imyenda myiza imitako myiza umusaruro mwiza w'ubuhinzi n'ibintu bishimishije turabashimiye rero namwe mwatubwira uko mwabonye imurikabikorwa ryacu mbashimire kandi mbashimire ko mwampaye nyine ishansi yo kuza kuza kureba ibyo mwakoze kandi nanone nabashimire yuko kurema iki ni igikorwa cyiza byerekana imbaraga mushyiramo byerekana imbaraga mugira zo gufasha abana abadamu abafamiye bijyanye n'iterambere ry'umunyarwanda muri mu karere kacu ka Gisagara rero ndizera yuko imana izadufasha tugakomeza dukora duteza imbere Gisagara yacu Igire Foundation is a non-government organization a non-profit non-profit making and non-political organization registered in Netherlands by Delphine Ingabire, who also lives there, with the mission of empowering women through modern agriculture and microcredit. And it's concerned by the issue of the whole world in dealing with the climate change. Ari inama ijyana no kurwanya ihindagurika ry'ikirere ibintu nk'ibyo ngibyo nabonye aha ngaha akenshi izuba ryaryo riva riba ryinshi nibyo ngibyo tuba dushaka nyine tureba ibisubizo tureba uburyo dushobora kuba twakoresha ibyo dufite tukabasha nyine gutera imbere nk'abahinzi numvise bavuga ko muri abahinzi bivuze ko nyine ndi mugenzi wanyu rero ni byiza guhura namwe no kumenya wenda ibyo mugenda gukora ndetse wenda n'ubufasha bwajya buboneka cyangwa se n'ubumenyi n'ibindi byose tuzakomeza tuvugane turebe uburyo twakiteza imbere murakoze cyane uyu mwaka nta musaruro twinjije mu si ibintu byo kuvuga ngo mbese yuko yenda abonetse uwo tubwira uwo ari wese yakubwira cyangwa se n'abayobozi badukurikiranye uwo musaruro twagize barawuzi ntabwo ari ibintu tubeshye twe rero nk'abagore bo mu cyaro twifuzaga ko mwatwigisha guhinga ubuhinzi burambye ndetse bubasha guhangana n'imihindagurikire y'ibihe icyo kintu tumaze kukimenya neza wa mugore akamenya niba tugiye guhinga soya akamenya ibyo soya ikundana nabyo akamenya ko ya soya izabona amazi ikabona ifumbire ibyo ikeneye byose bikabona